Umunigga ntazi kurongora. Umunigga ni amafaranga afite. Umunigga ni igweja, wa mugani wa Aisha. Man, burya mwa bagabo, mwereka mbabwize ukuri, ibyishimo bya mbere by'umugore biba mu gitsina cye. Njye nanabibabwiye, uzabura amafaranga, ariko byibura ufite ubugabo bwo kubasha kurongora umugore akanyurwa. Icyo kintu muracyumva? Naramwihanganiye bihagije, sinamuca inyuma. Mfite abasore benshi bancegeye, mfite abagabo benshi bancegeye. Muracyanaza abandi bashyashya, muracyaza, muracyaza, muze cyane, muze, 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 muze muri benshi. Urumva, ndagerageza nigira akana keza, nigira akamarayika rwose, numva ndanyuzwe. Ndavuga ati: "Uyu mukaritasi ntaribi, reka tubane." Ubwo anyereka yuko nta kibazo, ari umuntu w'umukozi n'iki. Jackie yarananiye kabisa. Ukuntu byagenze, ni wa muntu w'abantu bashaka ngo abe umuyobozi. Ukibaza se, umuntu araba umuyobozi, narangiza unamutunga, umushyiremo amafaranga, yabona kuyobora se? Ibyo bintu birashoboka? Kandi inabi akunda gukoresha mu kanwa ke nicyo kintu cya mbere twapfuye. Akunda kuvuga nabi, akunda kwereka umuntu ko ngo yitunze ntawe umutunze. Ugashyiramo amafaranga, umuntu yarangiza akanakubwira ngo nditunze muri no mujyi wa Kigali, ngo njye nireze kuva mfite imyaka 12, sinzi, akavuga amagambo nka miliyoni mu isegonda. Icyo kintu cyananiye gufatiraho feri kabisa. Eba, ndavuga ni wapi kabisa, ndacyanga nanjye ndakirwanya, turatsindagira kugeza igihe nafatiye ibya ebana inzira, ndigendera, ndamwihorera. Man, umuntu udashobora kumva ngo amenye ngo ni igitsina gore kigomba kugandukira umugabo, umugabo amukunde yego, ariko nawe aganduke, ye kumva yuko yasuzugura umuntu agashaka kunshishamo ijisho. Navuze wapi, nanjye iwacu si uko nguko dutegekwa kabisa, mpita niruka. Kumaji! Fire, ahubwo na Brian fire. Mbese reka nkubaze. Nta muntu umemukira ngo abone amahoro, shimi zanjye, never. Umva Jackie. Yo. Umugabo yavuze ngo: "Jackie, urabona Jackie ukuntu umeze, uvugira hejuru, ntabwo uzi Mvugira kwitonda." hejuru. Oya, Yo. Oya. Mvugira hejuru. Genda gake. Bw'isani. Vuga gake, vuga gake, vuga gake, maze nkubaze. Ndumva nyibariza Twitter. Uvugira hejuru, umugabo yari yakubonye, yagukunze, abantu bose urabizi ko Jackie ubu ngubu uwo mugabo niba yakunaniye bizakugura kugira ngo ubone uwundi mugabo, kandi Jackie urabizi ko ufite inyota y'abagabo. Oya, abagabo barahari. Ahubwo se ko mutanyandikira ngo mbaye ku bintu? We, uzi umushyukwe mfite, umushyukwe mpagaze mumaranye amezi 5, man, ndi kumwe n'icyo kigoryi kiza kuntobanga. None se ntacyo yagufashagamo, Jackie? Afasha. Ntacyo yagukoreraga? Sibyo, gukinira mu ntuza zanjye ni igiki yamfashaga? Iyo ariko ari umuntu muzima, aba yaramvanye mu nzu y'icyumba na salo mbamo, akanjyana muri kadasitiri, byibura akivamo akavuga ati: "Jackie yananiye, byibura hari ibitangaza namukoreye." Yakoze ibihe? Mugabo mbwa gusa, gusku gusku. Jackie. Iyo myenda ari kuvuga ngo yasize, ehe, murebe yivuyemo, yavuze ngo hano hari imyenda nk'iri iwanjye, muza kubizi ko ari iwanjye. Shushu be, nywa akabiyu. Jackie. Ariko imbwa ziragwira zikamoka koko ye. Umva se Jackie, umva se Jackie. Ndakumva, sweetheart. Uriya mugabo Ndakumva, chéri. Uriya mugabo yagukundaga, kandi yanabivuze no muri voice. Yankunda. Yagukundaga. Noneho niba yankundaga, ndumva reka ngusubize icyo kintu, atore amashashi. Ubwo se uransubije? Ndagusubije nyine, atora amashashi.